100% ubizi neza ko atari byo kuko niba abaye bari byo haba ari ikibazo bazanyemo ubuyobozi icyiza yatubwira tukamenya umwanzuro dufata bitewe n'igisubizo cyawe sibyo we tubwire ari byo ntabwo wigeze utera isimbi nda ntabwo wigeze uryamana n'isimbi ubwo rero nibyo bintu ndabizi umwana wanjye rwose mana kereka niba Satani ashaka gukora mu bwonko bwanjye nzi ko Cyusa namuhaye uburere buhagije aramutse hari icyo yanakoze Satani yaba twishimye hejuru papa Cyusa mumeze mute inshuti mwebwe muri hirya no hino mwe mukurikira ibiganiro by'Iradukunda Kevin bigiye bitandukanye hirya no hino ndashimira mwe mwakane subscribe kugira mujye mubona ibiganiro byacu bya buri munsi uyu munsi rero mureke twongeye tugaruke ku nzira y'umusaraba episode ya 26 seri ya kabiri iri kuvugisha abantu benshi cyane aho Simbi yabeshyeye Cyusa ngo yamuteye inda ni muri kuvugisha abantu benshi ku social media biri kuvuga yuko uyu mukobwa yaba yari guteranya n'abantu ibyo bintu Cyusa atigeze abikora Cyusa arabwira mama we ati mama ngiye sinigeze mbikora mama akavuga ati mwana wanjye nakureze neza ndabizi ko ibyo bintu utabikora kandi ngo ubaye wanabikoze Satani yabiri kutwishima hejuru mw'abantu mwibi bintu birakomeye cyane kubyo bikuvugisha abantu benshi kuri social media biri kuvugwa yuko uyu mukobwa yaba ari gateranya kwa Rugema murabizi bibahabera namwe murabizi ni nkuru kuvugisha abantu benshi cyane kuri social media bikuvuga yuko uyu mukobwa yakunze Cyusa ariko Cyusa we ntago amushaka akaba ariyo mpamvu ari gukora aya mabara yose mw'abantu mwibi bintu biteye ubwoba reka nze tunonosora aya makuru tuyinjiremo hagati inkuru yakomeje gutangaza benshi inkuru cyane abakurikira inzira y'umusaraba yaje kuvugisha benshi comment zikaba nyinshi kuri social media kubera ko uyu mukobwa twita Isimbi ibyo ari kuvuga ngo bamuteye inda ni ukubeshya dukurikiza ibimenyetso n'ukuntu Cyusa akunda iribagiza ntabwo yaba yarateye inda Isimbi mw'abantu mwe nimukagirana ishyari umuntu niba atagukunda ntukamwimwarimo cyane urukundo rutera kwinshi mw'abantu umukobwa uri gukora amabara nk'aya arabizi ko batamukunda niyo yahonda ibuye rigashya arabizi ko batamwemera ariko akica ubukwe bw'abantu mw'abantu ibi bintu biteye ubwoba biteye n'agahinda ibyo tubonera ku mbuga nkoranyambaga ntagahumamunwa pe ibi bintu ndakeka ko nawe byaba byarakubayeho ukaba uri umuhungu umwe kuko ukundwa n'abakobwa babiri bo mu rugo rumwe bakaba bakugwana ariko muri gukunda umwe mw'abantu mwe nimukagirana ishyari ibi bintu mbabona atari ibintu byiza cyane gira neza wigendeye neza uyisanga imbere ntawavukanye nawe uzapfa ugenda ukwawe nta wundi uteganya kuzakugira uwo uri we uretse wowe Cyusa bikuvugwa yuko nibasanga yarateye inda Isimbi ubukwe burahagarara burundu bugahagarara mpaka ashatse uwo bita Isimbi ngo kandi Rugema yavuze ati ibi bintu nibitaba ntabwo nzabyemera paka kujyanye nimbazi ko yaguteye inda arangiye Rugema aravuga ati ngo ariko nawe wakoze amakosa Isimbi wakoze amakosa kujya kuryamana n'uriya musore wakoze amakosa ariko nsanze uri kumbeshya Isimbi ari bya bindi byawe nawe nakugezayo urabizi sinkunda ibintu by'amahane ngo nanjye nakugezayo nk'abantu mwibi bintu biri kuvugisha abantu benshi kuri social media biteye agahinda n'akababaro aho iribagiza amajije Cyusa ati koko ndabizi uri umuntu wakubagana pe wateye inda Isimbi baba rumbwire Cyusa ahise amubwira ati ntabwo nabikora bizi kuri umugore wanjye
iyo nza kuba nabitekereje mba nabikoreye wowe kubera ko nari nzi ko tuzabana. Ibi byo kumva ngo nagiye kuryamana na Iribagiza ntabyo nzi kuko njye sinigeze mbikora. Mw'abantu mwibi biteye agahinda. Dore video Iribagiza ari kubaza Cyusa ati wamuteye inda koko cyangwa ntago ari byo, kandi bambwiye ko ari ingingo ikomeye. Humura. Okay, baza ndagusubiza. Cyusa urambwiza ukuri. Nigeze nkubeshyaho se basi ubu ari ubwa kabiri. Ntabwo navuze yuko wigeze kumbeshya, ariko kuri iyi nshuro ndagira ngo mbwize ukuri kuri mu mutima wawe. Yeah. Ready to say the truth. I know uri umuntu wakora amakosa. Yeah, to be wrong is a human. Nta muntu udakosa. Cyusa ni wowe wateye inda Isimbi. Abantu mwe biteye ubwoba ibyo tubonera ahangaha biba biteye ubwoba. Mwumvisha amagambo Iribagiza yabajije Cyusa, mwumvisha amagambo yamubwiye. Ibaze bibaye impamo akamubwira ko yamuteye inda. Ni ukuri kw'Imana byaba birangiye sinzi ukuntu byazagenda. Mumbabane unyumvire ukuntu Fabiola n'uwo bita Isimbi bafashe mama wa Cyusa. Mumbabare murebe, hari abantu bafite agasuzuguro karenze ukwemera. Muri amagambo wabwiye mama Cyusa. Urashaka wiki? Namushaka kugira ngo tuganire ku kibazo cy'abana bacu. Abana banyu murekera aho gutekereza ku bukwe bwa Iribagiza na Cyusa kuko ntabwo bishoboka, kandi murabizi neza. Ese Fabien nta no kunsuhuza koko? Uranyakiriza amagambo yo kunshwishuriza ngo nta bukwe bwa Cyusa na Iribagiza buhari utaranandamutsa. Hako abakobwa b'iki gihe mwabaye muto, kuki mwataye umuco? Mwumvisha amagambo bakirije mama Cyusa. Mw'abantu ibi bintu biteye ubwoba, bifite agasuzuguro biteye n'ubwoba. Ubundi nta sinabona nuko mbivuga. Fabiola akarebye ukuntu mu minsi iri imbere yari ameze, ntiyakishongoye ku bantu. Reka ntiyakishongoye ku muntu. Ndebera ukuntu bafata mu Cyusa nk'aho ari umwanda babonye imbere yabo. Azane n'iseseme nyinshi ngo rega ngo ubukwe ngo ntabwo buzaba. Mw'abantu ibintu biteye ubwoba biteye n'agahinda. Ibi bintu Rugema ntabyo azi ko aba bakobwa ibi bintu bari kubikora. Ibi bintu ariko igihe bizajya ku mugaragaro mw'abantu, aba bantu bazaseba pe. Nimba bategereje ngo bazabana na Cyusa, ibyo ntibidashoboka. Ntabwo bizashoboka ko Isimbi azabana na Cyusa. Ibyo byonyine gute washaka umukobwa umeze gutya nk'igisasu? Washaka gute umukobwa umeze nk'igisasu nk'uyu nguyu? Ntabwo bishoboka. Ubundi ntibibaho. Umukobwa nk'uyu nguyu niwe wagatinyutse akabwira nyirabukwe ngo reka ngo ubukwe ngo ntabwo buzaba, anamusekera n'iseseme nyinshi. Mw'abantu mwisigeze aharimbuka. Mama Isimbi bambaye mama Cyusa ababwiye ati ese we nta no kuramwa Fabiola, nta no kundamutsa koko? Ni ukunyakiriye mbese ubwo we ngo abakobwa b'iyi minsi mwabaye muti? Ibaze kugira ngo umumama akubwire gutyo, biba byageze ku rundi rwego. Mw'abantu ibi bintu sinzi ukuntu mwebwe mubibona cyangwa mubyakira, ariko ibi bintu biteye ubwoba pe. Ibi gutya siko byakabigenze, siko byakameze, kuko ibi bintu ntabwo ari gutya byakitwaye. Wapi, neva ntabwo ari uko byari kagenze pe. Kuko umuntu
uzi ko ejo azakenera undi, uzi ko uwubwira nabi ejo uzamukenera, wakamubwiye kuriya. Ejo ni wo, uyu munsi ni we, ejo nawe ni wowe. Urarya uri imenge niko navuga. Ndebera nawe Simbi, ndebera Isimbi wubahutsemo amacyusa. Harya ni gute umusore yagushaka utagira n'icyubahiro imbere ya mama we? Ni gute yagushaka? Mw'abantu mwe, kubana n'abantu ni ugucisha bugufi no guhana icyubahiro, ukamenya ngo umuntu arakuruta ukamwubahira kuko akuruta. Ntabwo ari gutya byakagenze. Mw'abantu mwe, biteye ubwoba niko nabivuga. Gusa mbashimira mwe mwakandi subscribe kuri Iradukunda Keve. Murabizi mbahuza ku mutima, habaye n'ibindi biganiro mushaka mwajya muratubwira tukabibagezaho 5 ku 5. Turahari ku bwanyu, ntacyo muzatuburana. Nawe ugeze kuri channel vuba nakubwira ati ngo kanda subscribe ujye mubona ibiganiro byacu bya buri munsi. Twasize Cyusa na Isimbi bari kumwe, Cyusa na Iribagiza bari kumwe, dusiga Iribagiza ariko mumaza se wateye inda Isimbi, yaho wagezeho ikiganiro Iradukunda Keve. Tuzarimo ibiganiro by'ubutaha. Bye bye.